Allo, nizere ko ari Nyambo turi kuvugana. Ndagukunda nya, ariko nubwo ngukunda ntabwo ngukunda rwa Titi. Nikundira uburyo ukaragitinga filime, ukaragitinga filime, ugakina wigize inuze umunyagataro, kandi iwanyu muri abakire. Ariko ntabwo aricyo cyari kinzanye. Ubundi njyewe nitwa Shida. Nitwa Shida. Mu rugo ni Igisagara. Nese nya, ko nshaka ko tuzahura, basi nya, njyewe nkaca muri nuze yanyu, bya bindi biriya byanyu mukina, njyewe nashobora gukina ntetse amazi nashirire. Urumva nafite impano. Ariko urukundo rwanyu murukomeze, harimo abantu bituma bajiginwa, bakajyanira, bakajya bagira agashiha. Urumva mubarisha umubu, mubyerekane munabyerure. Urumva uretse ko byatangiye kugaragara bitari cyane, ariko mubyerure. Urukundo rwanyu nabonye rwajya rwica n'imibu myinshi, amasazi, rugahungabanya umutekano w'abanzi banyu. Mbese muri make ni nk'umwuka wera mu banyabyaha, urwo rukundo rwanyu. Ariko rero Nyambo, ndabigusabye pe, natega do, ni ukuri kw'Imana, ndagatwika do, ndagatwika akana Yezu mu mashara do, na do naza simukinira i Kigali, naza pe, murakoze. Mbaye mbashimiye mutarisubira, ariko nyine mukomeze urwo rukundo rwanyu, murukomeze. Nanjye mfite kasirida mu cyaro, turabigana. Tujya tubigana kwanga kwa kundi by'ababesto n'ababestori. Njye ni besto, we ni bestori wanjye. Murumva rero hari abantu benshi muri gufasha ubwo, ariko ubwo ako kantu ntukibagirwe. Ako ko gukina nyine. Murakoze. Mana we, Nyamba aramfashe. Imana iguhe umugisha, izamure urukundo rwanyu, iguhe amafaranga, kamusengera atanyumva, iguhe amafaranga, itume ukira, ugure imodoka, indege. Oya da, indege byose ntacyo. Uwiteka agukomeze muri byose, kandi umwuka wera kumanukire, ubone ko Shida afite impano. Nyambo ufashe Shida, nawe azaze i Kigali atere imbere, nawe agendere umuntu uze mu modoka za zindi zimwe zitagira umuriro, nabwo zitagira esanse, azigenderemo yumva uko bimera. Nsabye nizeye mu izina ryawe Nyagasani, amen.